Hari abantu rero bafite n'ikibazo ngo cya Kiganduga. Kiganduga nababwiye ko iyo Kiganduga niba yarabayeho, ubu nta hantu iherereye, kandi abafite icyo gihugu nta Kiganduga bafite. Ari Umunyenduga baramwica, Umukiga baramwica. Ntabwo numva rero impamvu twebwe aho turi dushobora kurema ibyo bihugu, mu gihe iwacu mu gihugu nta bikirimo, babikuyemo. Abantu bose babafata kimwe, Abanyarwanda bose bahinduwe abanzi n'ubutegetsi buriho. Ndumva igisubizo rero cyoroshye kuri icyo kibazo cya Kiganduga. Icy'Abahutu n'Abatutsi cyo nta kikiriho, abakirishaga bo ni iturufu yashaje, kuko twarabibonye ko ikibazo cyari gihari cyari icy'Abanyarwanda bari mu gihugu. Buri wese yamaze kubibona. Bavandimwe, twambure FPR ubutegetsi, ubundi duhangane n'ibibazo u Rwanda rufite. Erega ni bimwe muri ibyo bibazo, ntimugire ngo si byo bizaza ku mwanya wa mbere, ntimugire ngo tuzakemura ibibazo by'agatsiko k'abavantara kateje u Rwanda gusa, twirengagije ibyo bibazo byose, kuko ntibyigeze bikemurwa. Turashaka guhangana na FPR. Hari Abanyarwanda bari gupfa mu Rwanda, hari Abanyarwanda bari kwicwa n'inzara, hari Abanyarwanda bari gufungirwa ubusa, hari Abanyarwanda batari, hari ibintu byinshi mu Rwanda twakabaye tuzakemura. Rero n'ibyo bindi bijye kuri lisiti, tugerayo tuzabikemura. Kandi FPR nayo irabizi, irabizi ko tuzabikemura, irabizi ko guverinoma yayo izasimburwa na guverinoma izakemura ibibazo by'Abanyarwanda. Nicyo gisigaye. Guverinoma zose twarazibonye: iz'Abahutu twarazibonye zikora ibyazo, iz'Abatutsi twarazibonye zikora ibyazo. Ubu hasigaye guverinoma y'Abanyarwanda, ariyo izakemura ibibazo by'Abanyarwanda, ko ntabwo hazongera kubaho guverinoma y'Abahutu guverinoma FPR nivo, ntabwo hazongera kubaho guverinoma y'Abatutsi, ntabwo hazongera kubaho guverinoma y'Abahutu, hazabaho guverinoma y'Abanyarwanda. Ni naryo banga dufite muri guverinoma yacu abantu batari bumva neza. Guverinoma y'Abanyarwanda. Ntuzumva intore zivuga ngo padiri ngo wicarana ute na Jean Paul? Oh, murariraye. Turicarana nyine kuko twamenye ibanga ko nta yindi guverinoma izabaho y'Abahutu gusa. Ibyo mubimenye, nibaho nzayirwanya kurinda ashizemo umwuka. Nta yindi guverinoma y'Abatutsi izabaho, nzayirwanya nk'uko ndwanya iriya yicaye i Kigali, kandi nanjye ndiwe.